Perpeti muramutse niba nyumva Perpeti Adeline niba ukitwumva uyu Perpeti ni murumuna wa Mukamugema Marie Claire mama wawe. Perpeti ijambo ni ryawe. Urakoze Tabita, ndabaramukije mwese abari muri iki kiganiro. Nkaba ndamukije cyane nyine Adeline, nkaba kandi nyine nshimira Tabita n'uwo wamugiriye inama ati mwakoze ikiganiro mukaba mwabishyize mu bikorwa rwose abantu baribura kandi nyine durari wa mugani muzabikomeze. Ubwo rero jewe nkurikiye izo temwanyaje rwose na Mire yavuze n'ibyo Adeline yavuze kuri Claire akaba ari mukuru wanjye Claire Mukamugema. Ndagira ngo wenda mbanze mbasomere akamesaje Claire yohereje avuga ati nongeye kwifatanya n'abavandimwe b'ababyeyi baje gutabariza Mukangemanyi ingaruzamuheto zishaka baje kumutabariza kumubuza izo ngaruzamuheto zishaka kumwivugana kandi we yitwaje Bibiliya. Ati nibamusubize kubyababwira naho kumukanyaga ngo bamucecekeshe birerekana ko ibyo avuga ari ukuri. Ataho rero baribeshya kuko batuma ko twese ahubwo tubona ko afite ukuri. Ati ndizera ko ubutwari bwe buvugira igihugu n'abagituye. Ati ndizera ko ubwo butwari buzatsinda bariya bakigaruriye bitwaje ibinyoma n'urugomo. Ako naka message kanyuma Claire yari yanditse ari kubundi nyine yari yanditse message nyinshi wigeze gusoma nyine yakurikira kuri iriya groupe ubwo n'abandi bazazibona. Ubwo rero ubutumwa Adeline yatanze navuga ko butantangaje kuko na Claire yari yigeze kumbwira ko yazirwigara ngo ari umusore donc na Adeline yaramuzi ngo ari inkumi ariko ntabwo twari tizo cyane ngo menye ibyo byose ko byagenze nk'uko Adeline yabivuze neza. Ubwo rero rwose birashimishije urumva ko bamenyanye bo bakiri bato bakanaturana aho yavugaga Indera ndahazi nanjye ndahibuka akaba ari ahantu nyine habaga hari imirima inka na n'ubwo ndacyabyibuka bafite ubuhinzi ndetse budasanzwe. Ubwo urumva ko Adeline nawe yaragiye kwigira umuntu wigiye nyine kwa Claire nk'uko tumwita Mama Dike. Donc urumva ko rwose yari yagize amahirwe kandi na Claire nababona amahirwe ubu ngubu cyane cyane ko arimo kubona ko yari yagize umwana we yabaye intwari. Nta kintu cyiza nko kubona umwana wawe aba intwari. Ntakomereza rero mvuga nta Adeline jewe mu by'ukuri yarantangaje rwose. Umva ko bashaka urugero rwa Adeline twararubonye sinzi niba hari uzavuga ngo yabuze urugero rw'ubutwari. Iriya famille rwose yatubereye urugero rw'ubutwari. Hariya hari ishusho nakunze kwerekana muri za activité nkora kuko muze gukora za activité zerekeranye n'iriya réseau international des femmes pour la démocratie et la paix bamwe muzi. Iyo image nakunze kuyitanga donc iyo image twagiye tuyitanga article bari bariho. C'est une image très forte, irakomeye cyane. Ririya shusho rwose abantu babishaka bazayikire muri cadre izagira naho igera ku bana babo n'abuzukuru. Iriya ni ifoto yerekana urugomo rwa ziriya ngoma, ikerekana abagore batatu bahagararanye. Ndabita abagore nyine kuko ni abagore, harimo umubyeyi, harimo abakobwa be bemye bahagaze bagenda neza bafashwe n'abapolisi. Yewe ni ishusho koko rwose je veux dire une image mu Faransa. Ni ishusho ikomeye cyane kandi byerekana ubwo bugoma ariko bikanerekana ubwo butwari. Ni nabwo bwa mbere ngira ngo twigeze tubona ko abakobwa batatu bashobora guhagarikwa n'abapolisi b'umuryango umwe. Ntabwo ubona rwose ndumva nta kindi gihe rwose twabonye urwo rugero rugaragara gutyo. Ubwo rero Adeline nizo namubwiraga ubutwari yarabutweretse utazabukurikiza ntabwo azavuga ko atabubonye, ahubwo nuko twebwe wenda
bamwe muri twe nihereyeho tutabugeraho. Ubwo rero tukaba tugushimiye n'icyo ngicyo cy'uko rwose werekanye ubutwari, cy'uko nanone ntibyari ngombwa ngo bigeraho ngo ugombe kubutwereka, kuko urumva wabutweretse ari uko ibintu bimeze nabi. Ntabwo rero abantu bagiye ntabwo twavuga ngo iyo ngoma nayo ngo yakoze ibyo ngibyo ngo hari mutwereka ubutwari. Ni byiza kuba butweretse, ariko iyo ngoma nayo ngewe ndagira ngo yibwire ko yari igombye guhagarika rwose, nk'uko ndumva ari sibishe sendashonga babivuze. Birakabije rwose, birakabije. Nta no kuvuga ngo ni ukubasaba, oya ni uko gusa tutazi icyo twakora, tugomba kuyishaka, tugomba gukomeza tukavuga kugeza igihe bazahagarikira ubwicanyi. Nta kuvuga ngo mbese ngo baracyasigaje umunsi cyangwa baracyasigaje umwe bica, baracyasigaje iki. Birarenze, ni n'ibintu rwose kubivuga no mu mahanga nka hano turi biteye isoni kubona buri munsi umuntu avuga ngo mu gihugu cye ngo bishe umuntu, ejo ngo bafashe abagore, ngo ejo babafunze. Ni ikintu mbese twebwe natwe ubwacu kiba kitumwaje. Ariko rero ibyo twakora ntibyoroshye. Ni ukuvuga ngo bariya abategetsi bafite ubutegetsi marerezo bakagira ubugome. Ubundi twifuza ko abategetsi bacu bagira ubumuntu. Ubwo rero turakomeza twebwe icyo tukwijeje Adeline, ntabwo natwe tuzaceceka rwose. Igihe cyose tutabita azakomanga akavuga ati nimuze duhaguruke, tuzahaguruka. Kandi n'igihe cyose tuzibwiriza natwe tugira ibyo dushobora gukora. Hanyuma uzantahiriza umukobwa wawe Diane, rwose birashimishije kubona dufite ibintu twahuriyeho ubu ngubu nyine. Diane Rwigara yabonye Prix Jeunesse Engagée, twamuhitsemo nawe kubera ubutwari yerekanye budasanzwe. Yatubereye urugero rwose, nubwo ni umwana kuri twe, ariko yewe navuga ko ari urugero mubona abonye bafite ubutwari bungana kuriya. Umuntahirize, mubwire ngo mukomere, mwese mukomere, kandi ubutwari bwanyu turabushima twese. Ntimukagire ngo muri mwenyine, turi kumwe. Murakoze cyane Perpétue. Rero nakumvise, urakoze cyane, amagambo meza utubwiye. Iriya foto uvuze yerekana ubugome koko, kandi ikerekana ubutwari at the same time. Nibyo ibyo uvuze ni ukuri. Reka dukomeze ikiganiro cyacu kiryoshye rwose, kinejeje. Mu kanya ndaha ijambo Kamikazi uri mu gihugu cya Afurika, ubwo nabe yitegura. Nyuma ye haraza Josiane. Reka nongere mbabwira andi magambo yavuzwe muri iriya ndirimbo akora ku mutima, numva agendanye n'ibihe Adeline Rwigara arimo. Isezerano ryawe Mana ntirihera, naho ryatinda rite ndabizi ko rizasohora, warabimbwiye. Reka ntegereze, ndabizi ko rizasohora. Amena. Kamikazi, niba unyumva, ndagira ngo nawe uze kuri mikoro. Uyu mubyeyi ni ubwa mbere aje kuri radiyo, ariko yumvise ibibazo umuryango wa Rwigara, Adeline madamu wa Rwigara yongeye gucamo. Aravuga ati dore aho nacecekeye, nyamuneka nimumbwire igihe mwakorera ikiganiro cyo gutabariza uyu mubyeyi, nanjye ndumva nshaka kuba umwe muri bo. Kamikazi, turakwakira, ijambo ni ryawe. cyane Tabita, uranyumva neza? Ndakumva. Yego, nanjye ndasuhuza abanyarwanda bose badukurikiye n'abakunzi ba radiyo Iteme. Ndasuhuza cyane Mama Diane. Narindiho mvuga ni ndasuhuza Mama Diane, mwihanganisha muri aka kanya. Mama Diane ni umubyeyi nkunda, umubyeyi mukuru, afite abana tungana, arambyaye, ariko ndamukunda cyane. Nkunda ko ari umubyeyi w'intwari wabashije guhagarara akarwanya akarengane kamukorerwa. Mama Diane ni urugero rwiza ku babyeyi bakuru bari mu Rwanda bareba ibintu bagaceceka. Mama Diane ni umubyeyi
ubasha gucecekesha agatsiko. ndagira ngo nkubwire impamvu barimo kumukorera ibyose barabiterwa n'ipfunwe bafite ibyo bamukoreye. kariya gatsiko ni agatsiko kagukorera ibintu kakwicira, kakakubuza kurira, kakakubuza gutaka, baragukandagira bakakubuza gutaka. ibintu biteye ubwoba, biteye agahinda, bibabaje. ndamukomeza mubwira ko amarira y'imfubyi n'abapfakazi arimo kugera ku Uwiteka Imana, kandi Imana yo mu ijuru dukorera ntago ari Imana izarebera imibabaro. Imana yumva cyane amarira y'imfubyi n'abapfakazi. ntago rero Imana izabirebera ngo bamurenganye. ikindi, irindi jambo mfite ndashaka kubwira agatsiko Kagame n'agatsiko ke, ni abantu bateye ubwoba. ntabwo umuntu ufite abana, umuntu w'umubyeyi yakabaye yica umugabo w'umuntu, se w'abana, yarangiza agashaka amaze kumwicira akamwiba ibye, kandi barabisangiye kuko Rwigara yasangiye na Kagame. Rwigara yatunze Kagame, Kagame amwitura kumwica, ashaka no kwambura imfubyi. ndagira ngo mubwire ko ibyo rero abandi niwe wa nyuma bizasorebaho. Abanyarwanda ibyo abigisha barimo barabyiga neza kandi baramwitegereza. akorera Abanyarwanda barabireba. ntabwo iyo ateruye umwuzukuru we, ejo bundi abyaye aterura umwuzukuru aseka, agomba kwibuka ko hari ababyeyi yabujije guterura abuzukuru. ubwo ndavuga nyine ngo n'abandi benshi yabujije guterura abuzukuru. agomba kumenya ko ibyo byishimo abuze abandi babyeyi we n'umugore we, nayo mu ijuru irebera imfubyi n'abapfakazi imureba. nidatinya Imana hari icyo bita necya izadiringa nawe, kandi abantu bose bazabibona. irindi jambo mfite ndashaka kubwira iyi miryango ya SNL ayibuka n'iyindi miryango iharanira inyungu z'abacitse ku icumu. ntabwo yakabaye irebera ibintu Mama Diane n'umuryango we bakorerwa ari abacikacumu bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe Abatutsi. iki gihe ariko bakifata bakareba leta ibabuza amahoro, ikibwiza ikabahamagara muri iki gihe, muri ibi bihe bikomeye, ariko barangiza abazi gukina ku mubyimba bakavayo bakavuga ngo baradutoneka. ese muri leta ya Kagame hari abagomba gutonekara n'abadatonekara? nicyo nibaza. ese bibwira ko Imana yo mu ijuru itabareba? ese bibwira ko ingoma yabo ari ikomeye kurusha ingoma ya Kadafi na Hitler zizagumaho? oya. Nebukadinezari yari umwami ukomeye cyane. njyewe ntagereranya Mama Adeline nka Meshaki na Shadraka na Abednego bahanganye na Nebukadinezari, ariko nubwo ari umwami ukomeye cyane, byarangiye yoherejwe mu ishyamba kurisha nk'inka. ibyo Abanyarwanda barabyiteze, kuko Imana yo mu ijuru ireba amarira y'imfubyi n'abapfakazi. ntabwo izarebera Kagame n'agatsiko ke bababaza Abanyarwanda. yewe ndi mutoya, nakuze batubwira ko FPR ari umuryango w'Abanyarwanda, ngo udukunda, ngo umuryango, ngo bariya ngo
udukingirizo tw'abahutu ngo ariko ngo abatutsi ngo ingoma ni iyacu, ariko ubu twese twamaze kubibona ko ingoma ari iya Kagame n'agatsiko k'abantu batoya, ntabwo ari iy'abanyarwanda, ntabwo ari iy'abatutsi, ntabwo ari iy'abahutu, ntabwo ari iy'abatwa. Banyarwanda, banyarwandakazi, nimuhaguruke muze turwanye ingoma yica umwe izigafata umwe ikajyana, ugaceceka bakagaruka bakajyana undi. Umenye ko muri guceceka umunsi bakugezeho nawe utazabona ukuvugira kuko utavugiye abandi. Ndasohoreza ku bantu bitwa abapasiteri bo mu Rwanda n'abapadiri abo bose biyita abavugiramana bo mu Rwanda. Ndagira ngo bibuke icyo ijambo ry'Imana rivuga ko bagomba kubabarana n'abababaye, bagende basome Yesaya igice cya mbere umurongo wa 17, bongere basome Yesaya ibice 10 umurongo wa 2, babone icyo ijambo ry'Imana ribabwira. Niba badahagurutse, kera bajyaga birirwa bigisha ngo Daniel yagiye mu rwobo rw'intare, cyagenze gutya ariko yarahagaye. Ese iyo baceceka bagasenga ngo barashimira umukuru w'igihugu Imana yahaye u Rwanda, wirirwa wica abantu, abatorero n'amadini nibaseyo ngo bavuge ngo dohora, hagarika. Bibwira ko Imana itabareba, bamenye ko Imana itanegurizwa izuru, bareba barengana, barebe abari mu mazu y'imbohe, bareba barimo kwica, bavuge ngo Imana dukorera irimo iratureba ducecetse. Kandi bamenye ko umunsi wabo nugera batazabona icyo bahagarara imbere y'Imana ngo bayibwire, bararebereye ibibi bikorwa ntibahaguruke ngo bavuge. Ndatekereza mvuze ibintu byinshi, ariko Mama Diane, komera, izo ntare zishaka kukurya ntacyo zizagutwara, Uwiteka ari kumwe nawe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo naho waca mu mazi nazagutembana, naho wanyura mu muriro ntuzashya, kuko ndi Uwiteka Imana yawe. Ndagukomeje n'umuryango wawe, kandi n'Uwiteka aragukunda. Murakoze cyane. Wow, amen. Murakoze cyane Kamikazi. Ntacyo nakongeraho, usubiza amagambo akomeye, ngiye bose ugeze no kuba pasiteri. Abapasiteri, umva icyo ni ikindi kiganiro twazakora kuba pasiteri, abihaye Imana, abiyita ngo bihaye Imana. Reka dukomeze ikiganiro cyacu. Urakoze cyane Kamikazi. Imana iri kube hafi. Josiane, uyu Josiane nawe n'umubyeyi tubana muri koje dufite ifasha impunzi, iba hafi y'impunzi yitwa ubumuntu mu bantu. Umubyeyi nawe tuba turi kumwe, ni nawe utwakirira inkunga tubona yo kugira ngo dufashe abababaye bari cyane cyane muri Afurika. Ndagushimye Josiane, nawe ijambo ni ryawe. Ubwo nyuma ya Josiane turaza gukurikizaho Leontine azi kuba yitegura. Turacyafite na Mukundente na Genevieve. Ubwo nyuma ya Josiane turumva Leontine ndetse na Mukundente Ariane, ubwo Genevieve araza kuza nyuma yawe. Ijambo ni ryawe Josiane. Muraho neza ko turi kumwe? Uri kunyumva? Ndakumva neza Josiane. Okay. Ya ngira ngo mbasubiza ababyeyi bose turi kumwe muri iki kiganiro n'abandi bose bazatwumva. Natangiye nihanganisha umubyeyi Adeline Rwigara. Gahunda y'ikiganiro kwari kumwihanganisha no kumutabariza. Umuntu yamushyira imbere y'Imana, yamusaba kugira ubutwari agakomeza kwihanganira ibyago byose ari kunyuramo. Ariko maze kumva ijambo yatangiriyeho, imbizi ibyo byose bidakenewe cyane, kuko niba hari umuntu natekereza ko afite ubutwari muri
mu byo akora no mu byo arimo ndibaza ko ntawe umurusha. Niba ari uwatekereza ko umuntu wihangana aho naho ndumva icyo gihembo yagitwara. Kumushyira imbere y'Imana naho ndumva ari rwose mbese ibyo twamwifuriza byose arabifiteho bwo kuturusha. Kumva ukuntu atangira yihanga ari twe twari duhangaye cyangwa agatangira bwo atumuriza nk'uko benshi babanjije babivuze. Ariko ntibyambuza kumenya kumwihanganisha no kumenya kumutura Imana kugira ngo akomeze umutwaro afite, akomeze kwihangana n'umuryango we wose. None rero njyewe ikintu kiri nagira ngo mbwire ako gatsiko n'abakorana ko bose, niba badashaka kubona yanyuze mu bihagije ngo bamureke basi abanze aranyuze kunamira abe yabuze. Nta kintu kigaragara ko ntaho agiye, nta cyihutirwa ku buryo wumva ko bagomba kumuhamagara muri ino minsi, uretse bya bindi nyine byo kuvuga ngo ni mu nyumvishirize byo gushaka kumutesha umutwe, gushaka kumutesha igihe, gushaka gushinga igiti mu gisebe. Nta yindi mpamvu igaragara yo gutuma umuntu muri ibi bihe bazi ibyo yanyuzemo. Kuba yaravuze, niba yavuze ukuri kwe, ibyo ntawe ubibujijwe. Noneho ngerageza ngo ubwira ku gatsiko uko kuvuga ngo kare ko kukwitekerezaho ko bishaka bakabona ibyo kuri bo igihe cyabo cyararenze, bakoze mabi menshi cyane ku buryo bumva ntagaruriro no gushaka gufatiriza, siniko nabivuga donc minsi yakwicuma. Ariko niba badakunze n'abanyarwanda, ko byo biraboneka ko badakunda abanyarwanda, nibarebe ku bana babo, barebe ejo hazaza h'abana babo n'abuzukuru babo, barebe abo basimbuye ukuntu birirwa batesha umutwe, ko bakoze ugasanga umwana uri kuvuga iki uyu munsi kubera izina afite cyangwa iki ngo uvuze agomba gucecekeshwa. Nabo nibarebe ku bana babo, bibaza ibyo bazanyuramo kubera ibyo bari gukora. Nta uvuga ngo barareba babwira ngo bikosora cyangwa bihangana cyangwa ibyo nko gusaba bavuga ngo gukama ikimasa, kuko ibyo ni uguta igihe. No kubabwira ngo nibaha abanyarwanda amahoro, naho byo ni uguta igihe, ko ntibakunda ibintu bakora bigaragaza ko badakunda abanyarwanda. No gukunda u Rwanda nabyo simbizi, ntibakunda abanyarwanda, ntibakunda wenda n'u Rwanda, ariko basi bareba abana babo, abari bo bakora ibintu babona ko abana babo bitazakurikirana abana babo. Nta kindi nakumva navuga, ubundi nkakumenya rwose umubyeyi kumenya kumana ubwo butwari cyatumye ugera uno munsi. Byonyine biberekana ko bo baratsinzwe kwe bakanze umuntu akabona ntakangika, nta kindi wakoze kumenya gusa kumutesha umutwe. Warabatsinze rwose umuryango wawe utwara mwerekanye, mwaberetse ko ntacyo bashaka kubakangisha, donc bashaka kubutesha umutwe gusa kubera yuko babona nta kindi bakora, nta kindi ntabwo kubihanganisha gusa, nta kindi. Ubundi tukabashimira ubutwari mwagize no kudateshuka kuvuga ukuri kwanyu, bwira ababagirira nabi mukababwira, kuko nicyo abanyarwanda benshi bafite ubwoba bwo kuvuga, bakemera bagashiriramo, ariko mwe mwarababwiye, mwaberetse yuko ibyo bakora bitari mutabishyigikiye, mutabikunze. Icyo nicyo kibazo nicyo kibatera umujinya, ko mubareba mu maso mukababwira. Urakoze cyane Josiane. Erega bariya abantu bakwiye kumenya ko dutinya Imana, ntabwo dutinya abantu. Imana yonyine niyo dutinya, naho abantu cyane cyane abantu bakora ibibi, abantu bica, abantu batoteza, nta mpamvu umuntu yabatinya mwiki. Reka nongere mvuga aya magambo meza nakuye muri iyi ndirimbo aryoshye, akomeza gukomeza umutima wa Mama Diane wa Adeline Rwigara. Wambwiye ko naho naterwa uzantabara, ntakwiriye no kwiheba, nanjye nzaguma
ku gicaniro ntegereze ko nzasubizwa. Amena. Reka duhe ijambo Leontine. Uyu ni umurwanyi nawe, ntabwo nabona uko nabivuga. Ababa kuri za Facebook murabizi, ababa kuri social media, ararwana, ni umurwanyi. Yarambwiye ati umuvandimwe wacu tugomba guhaguruka tukamutabariza. Leontine, ijambo ni ryawe. mbanje kugusuhuza Tabita. Yego Leontine. namwe mwese twahuriye muri iki kiganiro ndabasuhuje kandi n'abashimira ubwitange n'umurava mugaragaza mu kurwanya akarengane. Sinabona ikintu mvuga muri aka kanya kuko hari situwasiyo zijya zindenga, ariko nakomeje gukurikira bambanjirije ibyo bavuze, ariko ndanibaza, ariko buriya haramutse habayeho nka sondaje ku bigwi bya RIB, iyo sondaje igakorwa n'abanyarwanda, buriya RIB yahabwa nk'amanota angahe ku ijana? njyewe mbigereranije ku giti cyanjye mbona wabona nka 0 inyuma y'akitso, kubera ko bitwara nk'abantu bahahamura abantu ku buryo ushobora kubona iriya modoka. Nanjye utaba mu Rwanda, ndamutse mba mu Rwanda nkabona iriya modoka nagwa nk'igihumura ako kanya. Rero nakubiswe n'inkuba mbonye iriya convocation bohereje Madame Adeline Rwigara, tuyibona ku itariki ya 7 z'ukwa 4. Iriya ni message ikomeye. Njye nabonye ari message idahawe umuryango wa Rwigara gusa, nabonye ari message igenewe abantu bose, ariko cyane cyane abinjiye mu gihe cyo kwibuka. Nibaza impamvu ari RIB ishobora gukora igikorwa nk'icyo. Numva birantangaje ko binteye n'impungenge, binteye n'agahinda, binteye no kwibaza impamvu ishobora gutuma ikigo nka kiriya ikigo cya leta gishobora kwitwara mu buryo bugaragaza nko gutoteza umuntu ku giti cye, kumwibasira, kubuza umuntu kwisanzura, ariko noneho no kumubuza kwibuka abe. Sinzi umuntu nabonye yandika avuga ngo kuba wacitse ku icumu ntibyabuza ko RIB itaguhamagara. Yego, ariko se kubera iki bahisemo itariki ya 7? Toujours icyo kibazo cyo ndakibaza sindakibonera igisubizo. Sinzi n'impamvu, ariko ndashimira cyane Madame Adeline Rwigara kuba atarabashije uko yasubije, kuba ataragiye kwitaba kuri uwo munsi, kandi birumvikana bifite n'ishingiro. Abanyarwanda twese dukwiye kugira gutekereza no kuzirikana no kwishyira mu mwanya w'umuntu mbere ya byose, mbere yo kugira ibindi tujyamo. Tukibaza impamvu inzego zibayeho, ntizibereyeho abaturage, zibereyeho twebwe twese, ku buryo umuntu atakwiye kwibasirwa muri ubu buryo. Nkanibaza inshuro nyinshi njya mbona intambara zijyanye no gupfobya jenoside, ariko se iki gikorwa cyo ntabwo cyabarirwa mu bijyanye no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Njye numva bikabije, biteye n'umujinya, biteye no kwirevolta. Njyewe rero mfite ubutumwa naha RIB. RIB mu by'ukuri ni ikigo cyakagombye kwitwara
ikigo cy'igihugu kireberera inyungu z'abaturage aho kubahohotera. Sinzibagirwa na rimwe kubona imaje nabonye ubwo buriraga urupangu rwo kwa Rwigara bameze nk'amabandi yambaye imyenda ya leta. Birababaje, ni imaje mbi cyane kandi yazungurutse ku isi yose, mbona biteye isoni n'agahinda gusa. Sinzi impamvu batabyumva. Ntabwo inshingano zayo ari ukukanga abantu no kubatesha umutwe. Inshingano zabo nari maze kuyivuga, ni ukureka abantu bagatekana mu byabo. Mfite n'ikindi nabwira abanyarwanda muri rusange. Dufite uburenganzira busesuye bwo gutekereza ntawe udutekerereje, bwo kuvuga ibyo dutekereza, atari ukuvuga ibyo abandi bashaka kumva, kuko ntawe ushobora gutekereza kuvuga kwimajina iby'undi ashaka ngo abe ari byo uvuga. Ibyo nibyo bitugejeje ahantu habi, kubaho atari wowe uriho, ahubwo usa naho ugomba kuberaho, hari abandi bantu ugomba kuberaho cyangwa gutekererezwa nabo. Ibyo ntekereza ko ari ibintu tugiye gutekerezaho nk'abanyarwanda, kandi tukazirikana ko ari uburenganzira bwacu busesuye, atari no gutekereza gusa cyangwa gutanga ibitekerezo. Dufite n'uburenganzira ku byacu, imitungo yacu, kandi tukabyisanzuramo ntawe duhagaze hejuru, kuko izo nzego z'ubutegetsi zibereyeho abaturage, kuko mu by'ukuri zakagombye kuba zishyirwaho n'abaturage, kuko banahembwa n'abaturage. Ntabwo abaturage bagomba kuba igisuzuguriro no gusuzugurwa nabo. Indi mesaje nashakaga gutanga ni mesaje ku bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi. Muri iki gihe cyo kwibuka, ni igihe cyo kwibuka abacu bagiye, ariko kandi no kwibuka ko turiho, tubereyeho kubaho, gufatana mu mugongo, kuba solidere uko bishoboka byo kose, no gufashanya. Tubereyeho kandi kuba itara rimurikira igihugu cyacu cy'u Rwanda, haba mu bwisanzure, haba mu gutanga ibitekerezo, haba no mu yandi majyambere muri rusange. Mpamya ko inshingano nyinshi zikomeye, ariko abashyize hamwe Imana irabasanga. Mfite indi mesaje nanone nshaka guha umuryango wo kwa Rwigara, ni mesaje yo kubakomeza. Nta kindi mfite. Nababwira mukomere, turi kumwe, ibibabaho byose natwe uko birababaza, ariko natwe biratubabaza. Uko byagenda kose Imana irahari. Ikintu nkunda kandi kimpa n'imbaraga nuko ukwizera, mbonana Madame Adeline afite ukwizera kurenze jewe ukwanjye, ariko hari umurongo umwe uba muri Zaburi ntajya nibagirwa, uvuga ngo oya nta n'umwe mu bakwiringira uzakorwa n'isoni, ahubwo hazakorwa isoni n'abaguhemukaho nta mpamvu. Iyi niyo mesaje nashakaga guha Mama Adeline muri ibi bihe bikomeye, kandi nshimishwa cyane nuko akomeye. Turi kumwe rero, ndumva nagusubije ijambo Tabita. Urakoze kandi kumpa aka kanya. Urakoze cyane Leontine, mesaje utanze z'abatandukanye, z'abantu batandukanye, nizere ko zizabageraho kandi bakazumva kandi bakazikurikiza. Iriyubwiye uti inshingano za RIB ni ukureka abantu bagatekana. Nizere ko iyo mesaje bazayumva. Reka